mfasha uyu mwanya kugira ngo mbamenyeshe ko YouTube yahaye YouTube channel yacu Imirasire TV uburyo bworoshye umuntu ushaka kuba umumamba wacu by'umwihariko ashobora gukoresha. Urebye hafi y'ibuto ya subscribe bitewe naho uherereye, ushobora kuhabona indi buto yanditseho join. Icyo gihe iyo ukanze kuri iyo buto ya join, ubugiye kuba umumamba wacu by'umwihariko. Iyi membership rero nta kintu ihindura ku buryo twari dusanzwe tubona video bisanzwe, kuko ibintu bikomeza kuba bisanzwe. Gusa iyo membership rero ikintu imaze navuga ko ari uburyo ushobora kudutera inkunga mu buryo runaka, noneho natwe tukajya tukugezaho ibintu by'umwihariko igihe wageze muri membership yacu, aho ushobora kubona video zacu mbere yuko abatari muri membership bazibona. Ariko ntago bikuyeho ko abatari muri membership n'ubundi video barazibonera igihe twazishyiriyeho, ndetse no kuba wabona video zigenewe abamamba gusa. Kwinjira muri iyi membership ushyiraho amadolari 3.99 nk'inkunga uduteye ya buri kwezi. Ni muri urwo rwego rero ari nabwo duhisemo kubasaba ko bitewe naho uherereye ukumva wadutera inkunga binyuze mu buryo bwa membership, ndetse ukaburi kubona ibuto ya join hafi y'ibuto ya subscribe wakandaho. Na amadolari 3.99 ku kwezi ahita aza kuri konti yacu nk'ubufasha. Murakoze cyane kandi nishimiye by'umwihariko umuntu uragira umutima wo kudutera iyo nkunga. Natwe abari muri membership ntago tuzabatenguha. Nicaye aho muri cafe restaurant inshuti nsigaranye na wa mukobwa utavuga. Nari ndi kugerageza kwigana uko Dr. Inshuti yandika inyuguti. Numvishe nkubiwe njya ku musarani. Ubwo nari ndi kugenda nongeye guhura na Ganza, umwana wa nyirabuja wa Kabanyana. Namusanze ari gukinisha ibikinisho, mbona nubwo tungana we n'umwana cyane. Mu gihe yari ahanganye n'ibikinisho, njye nari ndi kugundagurana n'inkuru zigoye z'ubuzima. Naramwegereye ndamusohoza mubaza uko umunsi wagenze. Yarandebye yanga kunsubiza, ambwira ko ubushize namukanze. Naramwenyuye, nabonye ari igitese cyane. Nifuje ko twahinduranya ubuzima byibura rimwe akanyura mu byo ndi kunyuramo amasegonda make. Ibyo yari ari kwigira byose byo guteta ngo naramukanze byari kurangira. Sinari kumwinginga, nakomeje ngana ku musarani. Mbere y'uko data arwara uburwayi bwo mu mutwe, yabaga ari gutebya akatubwira ko ku musarani ari ahantu heza ho kuruhukira. Ko nubwo tuhamara igihe gito, ariko iyo ugikoresheje neza havamo imyanzuro y'ibiba bikugarije. Nibutse ibizengurutse ubuzima bwanjye bwose, mbona ni rwagati y'uruhuri rw'ibibazo. Ninjye wari igisubizo cy'uburwayi bwa mama. Ubwo nari nsoje ibyanjye, nakoze ku rugi ngira ngo nsohoke urugi ruranga. Nakoresheje imbaraga zanjye zose, birananira, siniriwe mbishidikanyaho. Namenye ko ari Ganza wabikoze. Nashatse telefone ngo mpamagare baze banyingurire, nsanga nayibagiwe. Nta mwanya wo kuvuza induru nari mfite, nahisemo kugumaho ndiyicarira. Negereje icy'amasaha aranzanira. Nubwo nari ndi kubara igihe, nabonye umwanya negereje ari muremure. Ndongera ndwana n'urugi biranga. Mu minsi y'imibyizi nta bakiriya babaga bahari, ngo wenda niyo baza kuba bahari nihari gushira igihe kingana gutyo nta muntu uje gukoresha ubwihoriro. Icyo nari ndi kwizera nuko Kabanyana bari gutegereza mu gihe batari kumbona hafi. Nkibaza impamvu batari gukoresha ubwonko bwabo ngo bakeka undi. Nakwibuka ko bibereye mu by'urukundo, nkumva umutabazi wanjye naharava. Numvise umuntu azaga naho mu bwiherero bw'abagore, nuko musaba ko yanyingurira. Naketse ko ari wa mukobwa uba kwa kwizera, kuko uwo nabwiye ntiyigeze ansubiza. Uwo nabwiye yarakinguye, ntungurwa no kubona ari umugore mwiza cyane. Yari yambaye amataratara kandi amubereye. Yahise ambaza uwo nkingiranye, mubwira ko ari umwana muto ubaho ngaho. Nuko ansaba imbabazi ambwira ko uwo mwana ari umwana we uhora umutesha umutwe. Yampaye ikiganza ambaza izina ryanjye, mubwira ko nitwa Bwiza. Yarongeye ansaba imbabazi, nuko agenda asanga Ganza amutuka, amubuza kuzongera gukingirana abantu mu bwiherero. Ganza yamusubije ko namwiyenjeho ubwo maherukaho.
uwo mugore yarahindukiye arandeba ambaza niba njye nakugahungukiye tuziranye. Sinamusubije, namusezeyeho nkomeza urugendo. Nasanze Kwizerana Kabanyana aho bari bicaye nsaba Kwizera ko yaza tugataha. Yabonaga ndakaye yibaza ikibazo ngize mu gutera umugongo, mutera umugongo ndikomereza. Kwizera yarishyuye asezera kuri Kabanyana, bumvikana ko ibyo bari bari kuganira barabikomereza kuri telefone zabo. Kwizera yansanze mpagaze natunguwe. Umukobwa babanaga mu nzu yashoboye kwigana umukono wa Data Dr. Nshuti. Nubwo atavugaga, umenya nawe yari afite impano yo gushushanya kuko yasubiyemo inyuguti neza nk'aho ari Dr. Nshuti wari wanditse. Njye na Kwizera twarishimye, uwo mukobwa nawe abona ko afite umumaro arishima ariko ntiyamwenyura. Twashinguye ibirenge nuko Kabanyana mpamagara nsaba guhagarara. Nuko twese turahagarara, ntiyaje ari wenyine, yari ari kumwe na Ganza. Numvaga ntashaka kuvugana n'uwo mwana w'imico mibi, ariko batugeze imbere nuko barahagarara. Ganza wumbura umunwa we arambwira ati umbabarire. Kabanyana na Kwizera barandebye, mbona nta mpamvu zo kwanga gutanga imbabazi. Naramubabariye nuko dukomeza urugendo rwacu. Mu nzira nagiye ndi kwinginga uwo mukobwa amusaba ko yakwemera tukajya tujyana kwisomera, akamfasha kwandika inkuru ya Data Dr. Nshuti na mama. Yaratuje, nta kintu yari ari kuvuga, ariko yari yishimiye kugera hanze nyuma y'igihe kirekire atabasha kuhagera. Twageze mu rugo kwa Kwizera, mbere yo kubasezeraho nsaba mbaza uwo mukobwa niba yemeye kumfasha kongera gusubiramo inkuru ya Data Dr. Nshuti na mama. Yarabyemeye ndetse aranshimira, ambwira ko nakoze kumufasha kongera kugera mu bantu. Nahoraga nibaza impamvu ahunga abantu, kandi narabonaga ari umukobwa mwiza cyane, ariko indoro ye n'imyitwarire ye byagaragaza ko nawe afite uburwayi bwo mu mutwe, kandi yananiwe kwakira ibyamubayeho. Numvaga igihe kimwe nzamutwara ku bitaro bya Data, nuko abavuzi bakamwitaho. Namushimiye ko yemeye kumfasha, nuko mubwira ko tuzatangira ku munsi wari bukurikireho tugatangira kwandika. Nagiye nari mfite icyo gupfusha ubusa kuko mama yari arwaye ategereje umuti ugomba kuva kuri njye. Nabasezeyeho mbifuriza kugira ijoro ryiza, nsaba ibisekuru byacu n'Imana y'i Rwanda ko byabarinda umwaku w'iryo joro. Uwo mukobwa yaransatiriye nuko aramubira, nanjye ndamuhobera. Numvaga namubaza izina rye, ariko nkubaha impamvu atigeze aribwira Kwizera, kandi baramaze igihe kirekire babana. Nabateye umugongo nuko ndataha. Nta kindi cyari kiri mu mutwe wanjye uretse kugerageza kwibuka buri nyuguti na buri kadomo byari bigize inkuru yose y'inkuru ya mama na Data Dr. Nshuti. Nari nzi ko kuvura ari ukugerageza nk'uko Dr. Nshuti yari yarabyanditse, kandi ko gushaka ari ugushobora nk'uko bivugwa n'abahanga. Uruko nateraga intambwe nerekeza mu rugo, nabaga mfite amatsiko yo kumenya ikindi kibi cyabaye. Data irakiza na mama ntibari boroheye urugo rwacu, basimburanaga mu dushya tw'abarwayi. Mu gihe tutari tuzi icyateye mama kurwara, Data irakiza we yari yararwaye kubera urukundo yakundaga mama. Ubwo urupfu rwari rwamugeze amajanja, yananiwe kubyakira, ubuzima ntibwamworohera, afatwa n'uburwayi bwo mu mutwe. Nageze ahirengeye aho mbandiba mu rugo neza, numva mfite ubwoba bwo gutaka kuko icyo bari bantumye sinari nkizanye, ariko niho hari mu rugo n'ahandi nari mfite ho kujya. Data mbere y'uko arwara yakundaga kutubwira ko nta hantu heza nko mu rugo. Urugo yavugaga si amazu cyangwa ibibanza, naho umuryango wawe, aho ukomoka, aho haba inshuti zawe mwasangiye amateka, niho mu rugo iwanyu. Nubwo haba hatameze neza, ntibivuze ko ugomba kuhahunga. Inama nk'izo zari zaragiye kure yanjye kuko Data ntiyari akibasha kunganiriza nk'uko byahoze. Namenye ko agaciro k'ibintu tukamenya iyo biteye intambwe ntoya bidutera ubwoba, bitubwira ko byadusiga. Nageze iwacu nk'uko nabitekerezaga, nasanze hari agashya kabaye.
nikari kakozwe na data cyangwa mama ahubwo nyogokuru niwe wari uri kudutungura nasanze yazinze ibintu bye ashaka gutaha mukuru wa mama yarari kumwinginga mubuza kumusigarwa hagati muri abo barwayi nyibona nyogokuru afite ibikapu namubajije icyabaye mubaze kiri kumutera gutererana mama umukwe we nanjye umwuzukuru nyogokuru ntiyarari gusubiza amagambo menshi yavugaga ko ashaka kujyiwe yabwiye mukuru wa mama yarantegereje kugira ngo ansezerewe twabonye amaramaje nuko twemera ko agomba kugenda mama yasohotse mu nzu ahetse buhinja azamwigira mama yarebaga nyogokuru amusaba kuwaguma nk'uko umwana muto abigenzi afite ubwoba iyabonye nyina agiye mama yarabizi ko arwaye akeneye kumwitaho kandi nta muntu wari kubikora neza nka nyogokuru nyogokuru yaratunaniye twese ahubwo dusaba kumuherekeza agataha gusa yanyijeje ko atazatinda kugaruka nubwo atigeze ambwira umunsi nitegereje nyogokuru mbona ari guhunga agahinda akeneye ahandi hantu hatari mu rugo kugira ngo byibura atora kuka nafashe igikapu cya nyogokuru nuko ndamuherekeza nsiga mama na mukuru we bari kureba uko agenda nyogokuru yarahindukiye areba aho bahagaze nuko abwira ijambo ry'agahinda agira ati bwiza kugira umuryango biragoye yazamuye ikiganza arapepera asa nk'uwibuka uko kera yabigenzaga ubwo yabaga basize mukuru wa mama yambwiraga ko nta kibazo kizabaho kuko azahora iruhande rwe nyogokuru yambwiye ko hari ubwo b'igitambo cy'umuryango ukunda twageze aho ugomba gutegera moto andeba mu maso arambwira ati rimwe na rimwe hari ubwo usiga umuryango atari uko wanze nyogokuru yari ameze nk'umuntu uri gusezera ugiye gukora ikintu cya nyuma cyo gutabara umwana we yuriye moto ambwira ko nagaruka azanzanira agasururu tukongera tugasangira yansize amaye umukoro wo kwandika inkuru yose ya mama na Dr. Inshuti mu gihe kingana n'iminsi irindwi yaranyinginze asaba kutazigera ndenze iyo minsi uri wese yari ari kunyibutsa ko ubuzima bw'ababyeyi uri wese yari ari kunyibutsa ko ubuzima bw'umubyeyi wanjye buri mu mutwe wanjye nagiraga ubwoba nkumva ntazabibasha nyogokuru yasabye umumotari ko yamutwara akaba imbere yanjye narahagaze ndeba nyogokuru arenga ngerageza kubungabunga icyizere ngo kitarengana nawe nagarutse mu rugo nsanga mama arantegereje yari yambwiye ko ndi umwana we kandi mfite umuti wo kumuvura yari akeneye kwibuka amateka ye nawe akisobanukirwa akagira inkuru azabarira buhinja wari mu mugongo namugezeho ambaza niba nyogokuru agiye amahoro mubwira ko agiye amahoro kandi mwiziza ko aragera ayandi yambajije niba umuti nagiye gushaka nawe ubonye nitse imitima mbona nkwiye kumubwiza ukuri ko agomba gutegereza namutwaye aho yakundaga kwicara ari gusoma ibitabo nuko twembi turicara mu nzu bari bari guha imiti data bari bashaka kumusinziriza nabwiye mama ko inyandiko ziri inkuru yabo zabuze nazishyizeho nishyizeho icyaha cy'uko narangaye ubwo nari ndi kujya ku ishuri bakanyeba amakayi ndetse n'inkuru ikabigenderamo mama yabuze icyizere muriba ariko muhumuriza amubwira ko atabyaye umuswa ko nzagerageza iyo nkuru nkayigarura uko yari yanditse nanze kubwira mama ko inkuru irimo umuti we yaciwe na data yari kumwanga kandi nari ndi kubona batangiye gukundana mama yanyifurije amahirwe masa musezeranya ko icyumweru kimwe gihagije kugira ngo iyo nkuru nzabe nayibonye nubwo byari bigoye mama yaranyizeye nuko arambura amaboko aramubira mu ijwi ryuzuye agahinda n'impuhwe ansaba imbabazi nanjye ndamubaza nti umbabarire mubyeyi mama yarahagurutse ansigaho ajya kureba data irakiza inyoni zari ziri guha ikaze injereri kuko umunsi wari ucyuye igihu twagabanya imirimo dutegura ibyo kurya by'ijoro ubushuti bwa dogiteri twagira na mukuru wa mama nabwo bwari buri gukura buri mwanya twamaze gutegura ibyo kurya nuko tujya ku meza
twasabye mama ko yaza agasangira natwe, nawe yinginga data irakiza amusaba ko yaza agasangira natwe. Yaremeye, nuko mama zamufasha akaboko amuzana ku meza. Iyo shusho yari imbusa niyo nari nsanzwe nzi, kuko nari narakuze mbona data irakiza azana mama ku meza amufasha akaboko. Twatangiye kurya, mama ari gutamika ibyo kurya data irakiza. Yari inkuru yabo y'urukundo ariko irimo uburibwe bw'imitima yabo. Data yari ari gukebageza nk'aho iyo nzu atariye, nk'aho atariye wayubatse. Mama yagiye kumutamika, data aramureba aradutungura twese ati, "Dr. Inshuti." Yavuze izina rye nta muntu ubikika. Twese twerekeje amaso aho data yari yayerekeje. Yarebaga nk'aho hari umuntu uriyo, twe tukamushaka tukamubura. Mama nawe yararebye akamubaza ati, "Uwo Dr. Inshuti ni nde?" Nahise nungurwa kuko mama yari yibagiye ko yahuye na Dr. Inshuti muri icyo gitondo. Gusa gumana amakuru y'uko nzamuha umuti umuvura. Data yarahagurutse asatera inguni yari ari kureba, agera ku rukuta arukubitagura ibifunsi. Yavugaga izina rya data Dr. Inshuti amusaba kumuvira mu buzima akamuha amahoro. Yari ari kumwibutsa ko urukundo rwe rutanyeganyezwa uko byagenda kose, atakwemera kubura mama isheje. Mama yari ari kumva ayo magambo akabona uwo yabwiye ko ari umugabo we ararwaye kandi ararembye. Mama yagiye iruhande rwa data irakiza amufata amaboko amubuza gukomeza kwibabaza kuko amuri iruhande kandi amukunda cyane. Twese twari turi kureba ibyo urwo rukundo ururwana n'urundi, amarangamutima niyo yari ahanganye. Nubwo data Dr. Inshuti yari ari muri gereza, ariko mu bwonko bw'abamuzi bose yari arimo, kandi buri wese yishinjaga icyaha cyo kumuhemukira. Bari bazi ko yazize akarengane, ariko kubw'ubushobozi bari bamurusha bamugeza mu gihome. Dr. Inshuti yari yaranditse agira ati, "Nubwo ndi mu gihome nkikijwe n'inkuta ndende, urukundo nkundi sheja rwo ruhora hanze rumushakisha." Ntirwari urukundo rwe gusa, ahubwo n'ubutabera bwamuburiye mu nkuru y'urukundo rwe. Ahubwo n'ubutabera bwaburiye mu nkuru y'urukundo rwe nabwo bwari buri kwishakira inzira. Namenye ururu yabasha gufunga ibitekerezo n'amarangamutima by'umuntu. Uburwayi bwari iwacu bwari bwarabereye Dr. Twagira urujijo. Imyaka yari ibaye myinshi avura uburwayi bwo mu mutwe, ariko ibyo yari ari kubona kuri data na mama nibwo bwa mbere yari abibonye. Yari ari kunyura mu ntambwe Dr. Inshuti yari yaranyuzemo. Mama yatujishije data irakiza, nuko amugarura ku meza. Nawe nkanjye yari yuzuye udusebe ku ntoki ze ndetse ari kuribwa cyane. Dr. Twagira yagiye mu gakapu abikamo ibikoresho bye, nuko azana imiti n'ibipfuko by'ibisebe aramusiga aramuvura. Mukuru wa mama we yari ari kureba yabuze ayamira n'ayacira. Mama yari afite agahinda ko kubona ko yabwiwe ari umugabo we abayeho ubuzima bwo guhanganira urukundo rwe. Gusa icyiza cyari gihari nuko mama yamaraga igihe gito ari kubyibuka, ubundi akongera agasubira mu myaka 8 ishize ubwo iwabo bari bari gutegura ubukwe bwa mukuru. Ubwo nibwo bwari ubuzima bwe. Buri kanya Dr. Twagira yamwibutsaga ko undi umwana we data irakiza ari umugabo we, ndetse kandi ko arwaye ari kuvurwa. Nanjye nkongeraho ko umuti nzawubona nyuma y'iminsi 7 nk'uko nyogokuru yari yabinsabye. Data yakundaga kutubwira ko iyi ntego idafite igihe cyo kuyigeraho, ushaka kuyigeraho aba ari kubeshya ubushobozi bwe kuko bimugora. Nanjye nihaye icyo cyumweru cyo kuba ndangije iyo nkuru. Twari twizeye ko umuti wo kuvura mama waboneka, ariko ntitwari tuzi ikizakorwa kugira ngo data irakiza nawe avurwe. Dr. Twagira yari akiri kwiga uburwayi, nawe agerageza kubusanisha n'ubwo abandi barwayi baje kurwarira ku bitaro bya data. Iyi si irasetsa kandi igatera agahinda. Data yari yarashoboye amafaranga menshi kugira ngo afashe abafite uburwayi bwo mu mutwe, ariko ubwo burwayi ntibwamugiriye impuhwe, nawe bwaramusanze.
Mama yavuze ko atarongera kurara ku buriri na data, ahubwo agomba kumwitaho amanywa n'ijoro. Urukundo nari narigeze mbona mu maso ya mama rufitiye data nibwo nari ndi kurubona. Mbere y'uko mama yongera kurwara, naramurebaga nkabona amarangamutima ye ahora yabunza ashakisha urukundo rwe rwari rwarabuze. Ariko muri ibyo bihewe na data irakiza abarwayi, mama yatangiye kuririra urukundo data irakiza. Numvaga binshimishije uruhande rumwe, ariko kandi nkumva mama namenye nk'iby'inkuru ye urwo rukundo ari guha data ruzahinduka umuyonga. Data irakiza akarukumbura akarubura. Igisubizo cyari kimanitse mu gihe nge nta kindi twari gukora uretse gutegereza. Dokteri Twagira yabitekerejeho adashaka ko mama ajya kuryama hamwe na data, kuko yikangaga ko data ashobora gufatwa n'uburwayi akamuhohotera. Mukuru wa mama we yarabishyigikiye, amara Dokteri Twagira impungenge amubwira ko data irakiza akunda mama cyane, nubwo yaba arwaye uburwayi bungana bute bigoye ko yamuhemukira kugira ngo amubabaze. Nanjye nari mpagaze mu ruhande rwa mukuru wa mama. Dokteri Twagira yaremeye nuko mama afasha data kujya kuryama. Atwifuriza kugira ijoro ryiza, natwe tumwifuriza kugira ijoro ryiza. Twasigaye aho buri wese yibaza ukuri urukundo rubitse. Bambajije niba niteguye kwandika inkuru yose kuko yakabaye, mbabwira ko guhera ku munsi wari bukurikireho ndatangira kwandika iyo nkuru. Nagombaga kujya kuryama kugira nduhuke mbone umwanya wo kuzinduka. Nabasezeyeho mbasiga ku meza ari babiri, nabo banyifuriza kuramuka amahoro. Mukuru wa mama anyifuriza gukomera, anyibutsa ko ndi umukobwa w'abazigaba kandi nta kijya kitunanira. Nagiye ndi kumwenyura, nabo mbasiga bibaza kuri mama wagiye kurara iruhande rwa data kandi bombi ari abarwayi bwo bo mu mutwe. Nageze mu cyumba nitegereza ifoto ya data Dr. Inshuti yabaga imanitse. Nubwo data irakiza yari yayiciye, ariko ubwiza bwe nari nkiri kubona nk'uko mama yari yarawushushanyije. Namusabye kungenderera iryo joro, nuko akamba hafi nkavura urukundo rwe kuko icyo nawe yari yifuza. Nararyamye nuko nsaba ijoro ko ryakwihuta, igitondo kikaza nkatangira kwandika iyo nkuru y'ababyeyi banjye. Iyi mirimo igutegereje nibwo umenya ko burya igihe kiba kidahagije. Inyoni za mbere nizo zambyukije imbyukira hejuru, ndebye ku isaha mbona ni saa 10:00. Natangiye kwitegura mfungura urugi ngiye koga, mbona Dokteri Twagira ari gusohoka mu cyumba cya mukuru wa mama yarayemo. Mukuru wa mama yarahagaze ku muryango ari kumwenyura amwishimiye, amusaba kwihuta ngo hatagira umuntu ubabona. Dokteri Twagira yari ari kumushimira ku ijoro ryiza bagize. Nabonye ko ubushuti bwabo bwarenze ahubwo bwavuyemo umubano. Mfasha uyu mwanya kugira ngo mbamenyeshe ko YouTube yahaye YouTube channel yacu Imirasire TV uburyo bworoshye umuntu ushaka kuba umumamba wacu by'umwihariko ashobora gukoresha. Urebye hafi y'ibuto ya subscribe bitewe naho uherereye, ushobora kuhabona indi buto yanditseho join. Icyo gihe iyo ukanze kuri iyo buto ya join, uba ugiye kuba umumamba wacu by'umwihariko. Iyi membership rero nta kintu ihindura ku buryo twari dusanzwe tubona video bisanzwe, kuko ibintu bikomeza kuba bisanzwe. Gusa iyo membership rero ikintu imaze navuga ko ari uburyo ushobora kudutera inkunga mu buryo runaka, noneho natwe tukajya tukugezaho ibintu by'umwihariko igihe wageze muri membership yacu, aho ushobora kubona video zacu mbere yuko abatari muri membership bazibona. Ariko ntago bikuyeho ko abatari muri membership n'ubundi video barazibonera igihe twazishyiriyeho, ndetse no kuba wabona video zigenewe abamamba gusa. Kwinjira muri iyi membership ushyiraho amadolari 3.99 nk'inkunga uduteye ya buri kwezi. Ni muri urwo rwego rero ari nabwo duhisemo kubasaba ko bitewe naho uherereye ukumva wadutera inkunga binyuze mu buryo bwa membership, ndetse ukaba uri kubona ibuto ya join hafi y'ibuto ya subscribe. Wakandaho na amadolari 3.99 ku kwezi ahita aza kuri konti yacu nk'ubufasha.
Murakoze cyane kandi nishimiye by'umwihariko umuntu uragira umutima wo kudutera iyo nkunga natwe abari muri membership ntago tuzabatenguha. Reka nkubwire ko dufite groupe ya WhatsApp aho dushobora kuganirira. Ukeneye kujya muri groupe ya WhatsApp rero aho tuganirira, wareba hano hasi muri description ugakanda kuri link iri hejuru ya mbere maze ukinjira muri groupe yacu ya WhatsApp yitwa Imirasire TV inkuru, aho dushobora kujya tuganira cyangwa se tukavugamo n'ibindi byose byerekeranye n'inkuru no kumenya makuru yacu muri rusange. Reba hano muri description urabona link ya WhatsApp iri hejuru, ukandeho uhite winjira muri iyo groupe.